yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya mburabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya bitoko n'uwe kimisaga arahariya ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma ayo nguko hari igihe uba udaseka nk'uko unsetse ibintu bikaba byakomeye mu ijosi ngo ubu ababizi bumvisha icyo ngiye kuvuga bamutereye kuwa Kajwiga uyu mugani baca ngo bamutereye kuwa Kajwiga muza wakomotse ku witwa Kajwiga ni umusore rwose wabyirukanye ibigango noneho abyirukana n'ubuhanga n'ubumenyi bwo gutegana. Kajwiga yari uw'imunyaga ariya za Buganza ni muri Kibungo. Muti byagenze gute rero? Hari ku ngoma ya Kigeli Ndabarasa habyiruka uwo muhungu hariya rwose mu Buganza, abantu rwose bamumenya mu buhanga bwe bwo kugufata akazunguza agakubita umutego, yakubita umutego ukabuguye hariya. Amenya ikintu bita gukirana, uko waza umeze kose Kajwiga kagufata kagukomeza akazunguza agatego kaburirashyo kakubita hasi. Kajwiga aramenyekana, atega abantu rwose, arakirana abantu. Sinavuze mu Buganza, komeza mu Rukaryi, ngwino bwana cyambwe, abikimenya bose nk'uko umenya uwundi muntu ukavuga uti uyu muntu afite ubuhanga wenda mu gukina umupira, uyu muntu afite ubuhanga mu kwiruka. Kajwiga aramenyekana. Bigeze aho rero haduka abasore b'imukarange. Imukarange ngira ngo namwe murahazi, hari urenze za Kayonza ugaruka hano se harya haruguru ni murimo kuhumva mwebwe, ariko ubwo rekana n'abasuhuza aba Kayonza, aba Mukarange, aba Kiziguro, bimukomere rwose. None se hari ikibazo nuko abasore b'imukarange bati Kajwiga ntago yaturusha, muzabwira umwama mutumize natwe dukirane, dufitemo abasore bazi gukirana. Umwama ati ibyo nabyo abe baze shaho ubwo nabo tuzareba. Nuko barabatumiza bose bakoranira ibwami, baje gukirana nande na Kajwiga. Kajwiga ntibamumenyesheje ibyo bamuhamagarije, ati bihorere jewe Kajwiga ntago banzi. Ati ahubwo abo banyamukarangiye bose uko bakabaye bose bazateranire hamwe, noneho njyewe mbesure ndi umwe, noneho ngiye Kajwiga cyangwa barabambwira bakanyitira njyewe Kajwiga. Kajwiga sibwo baje bageze ibwami. Ndabarasa yitegereza abasore, yitegereza Kajwiga, ati rero inkoko niyo ngoma, ejo mu gitondo duhurire ku Karubanda, mwese mukirana abantu babibona, gahunda bose mu gitondo bahurira ku Karubanda. Ubwo abanyamukarange bakaba batumije umusore wa mbere, bati uyu nguyu aramwesa turabizi, nuko bati mwambare, barambara, mujye rero noneho mujye gukirana. Baragiye, umwe araje undi araje, bagisumirana. Kajwiga ngo amufata nk'aho araterura ageze hejuru, hari akubita umugera kandi kabandagara nk'ari ivumbi riratumuka. Abandi bati Kajwiga. Nuko uwo nguwo acaho, babwira undi bati undi nasi, undi nawe arasa, asa noneho yigeze ati genda mwita, agisumirana na Kajwiga ngo noneho waraterura akubita hasi, akubita wivi, umugongo ngo uravunika. Uvunitse abasore bose b'imukarange bati rero twigendere, n'ishyano. Kajwiga ibintu birakomera, baravuga bati araturushije. Kajwiga noneho ni nkaho nyine yacyuye umudari, aba umuhanga
mu Rwanda rwose mu gukirana. Wumve rero ntabaye umuhanga abyimbamo ikuzo ry'iki ryo kwirata ryo kwiyemera. Yagira cyane yahura n'umusore nkuriya ati we vayo hano dukirana, ndatireka njyena nutaza ndagukubita ndakunoba. Ubwo uwanza akaba arafashe niba mukubise imigeri 2 cyangwa 3 ati ngaho ni gataye agakubitana ati vayo hano dukirane wowe. Ndavuze ngo vayo uriruka ntago nsiga, akaba aragafashe agakubita. Kajwiga aragenda azengereza ubuganza bwose azengereza mu karange. Abantu bakuru barabireba bati bintabyo. Nibwo bagiye kumuregera nde Kigeli Ndabarasa bati wa muntu Kajwiga yayogoje u Rwanda rwawe. Ati byagenze bitati yabyimbye mikuzo, arahura n'umuntu agakubita, arahura n'umwana agakonyora, arahura nabo bangana agakubita inki. Bati Kajwiga yananiranye. Muhamati sibyo birashoboka. Atumizeho Kajwiga aragenda baramuhanura bati ngaho utaha ntuzongere. Nibura se ngo agira umutima muhanano reka da. Kajwiga noneho atashya bari bwarushaho kuba Kajwiga noneho arakubita noneho n'abasaza ngo hari ntago yabaretse niba atari ukubeshya. Nuko bigeze aho rero mw'abantu mwe abasore baravuga batari ko umuntu umwe aragenda akigira ishyano rya Gashyantare akigira bati reka tukwereke. Bajya umugambi bati tugiye gushura inka turimo kudahira noneho twese tumutegere kwibuka noneho tumwereke. Urumva nuko baragenda bajya umugambi bati mwebwe mwirinde ko hari uwo yafata kuko yahita mwica akamukonyagura akavunagurika. Mwebwe mwirinde ko hari uwo yafata noneho twese tumutangatange tumugwireho rimwe. Nitumugwiraho rimwe bamwe baratega akaguru kamwe abandi batega kandi abandi bakurura akaboko tumukubite ntihagire umuntu umukubita ingome cyangwa inkoni batazabitubaza twe turamunika gusa. Umugambi barawunoza. Reka rero igihe cyo gushora kigire Kajwiga basange abandi basora aho ngaho n'abantu bakura basange abasange kwibuka. Baramututse bate wigize iki wumva ukomeye ukagira ngo uraruta abandi wigize ishyano. Batibeshye sumwa akagira atibeshye muvune unatibeshye muvune. Ubwo nawe ngo abyimba mu burakari aza yarakaye yaje gufata uyu akabarirutse yaje gufata uyu akabarirutse baramutanga tanze baratega. Kajwiga yikubita hasi bamujya hejuru baramunika. Kajwiga ararembura atangira guta urufuzi ararembura. Abantu bakuru bari bahari barabihorera barabitaza baramunika atangira guta ibitabapfa. Nuko abantu bakuru baravuga bati urabona ko atangiye guta ibitabapfa hari igihe yadupfana kandi twabihanirwa. Baragenda rero bamukura abo bana baramusindagiza yashenje umva yabaye nk'ikize. Baramutwara baragenda baramwondora. Kajwiga arabakundira ntiyapfa. Amaze kuzanzamuka Kajwiga rwose ahinduka umuntu mwiza ntiyagerwa yongera kwiyenzaho. Aragenda bimfura mu mico mu myifatire mu mibanire bintangarugero. Nuko abandi bamubona bakajya bavuga batari ko byagenze bitewe yuko atagikora. Ati nakoze icyo abasore b'umukarange bamukore batike bamutwere baramunize baramunikaguye. Atereka da baramufasha muterera hejuru akubita hasi ubundi baramunika. Nuko ubwo rero byaduka ubwo ngubwo baravuga bati nyine bamutereye kuwa Kajwiga. Ubwo babona umuntu wari we wese ufashwe n'undi agatangira kumufata amunigagura bati amutereye kuwa Kajwiga. Bibuka nyine uko Kajwiga yanizwe na ba basore b'imukarange. Guterera kuwa Kajwiga rero nukuniga nicyo gisobanuro ye nta n'ikindi nabona. Aya ngugu